mu bigo byigenga amabanki ndetse n'uburezi. Ibi cyose tubikesha indangagaciro z'umunyarwanda. Your service, your nice future. Reka ngushimire ukomeje gukurikira Isango Star TV muri iki gitondo cyo kuri uyu munsi. Ndizera ko mukomeje kuryoherwa n'indirimbo zitandukanye twagiye tubagezaho ndetse n'ibiganiro byatangijemo biravugwa n'ibindi bitandukanye twagiye tubagezaho no ku Isango Star TV. Ndizera ko aho muri hose mu bitandukanye mukomeje kugubwa neza, natwe turashaka mu cyacu de True Service tunabaha n'ikaze muri ko natwe tuguwe neza. Muri iki kiganiro ariko n'abandi giye nyine muri kumwe n'umugenzi wanjye Fie, ngira ngo ujya gutera ureza rw'Rwanda banze Heri impande yanjye muha ikaze. Fie, waramutse gute? Umeze neza? Umeze neza cyane, ndashima Imana. Burya dukunda kuvuga ngo iyo bukeye twese tugahurira hano mu kazi tugihumeka tuba tugomba gushima Imana. So ndashima Imana, ndabona ndi muzima. Siyo ngo duhure mu kazi niwe buri wese ubashije kubona ku giti cyawe, ubashije kubyuka ukegura umutwe ukabona birakunda, ugatambuka ukabona birakunda, ukavuga kumva irasohotse, ugomba gushima Imana. Niyo byaba akarushagira mu kazi ugasanga nabo mu kazi bose ari uko mugashimira Imana cyane. Yes. Ayo bakundi tubwira abantu ati nugera mu kazi onze ufate 30 utekereze ku byo waraye, stress waraye ugize, ibibazo byose wahuye nabyo mu nzira, ambutiyaje wahuye nazo, refreshing mind, zihangane refreshing mind, kugira ngo bakugana ubakire neza. Nikomeze. Ndabona abantu tsaba muri mutsi ejo waje ndo mutuku nusese kwana n'ugapira k'umutuku ira gakote k'umutuku, reka kuri kugenda duhindurira muri iyi minsi. Ndabyibuka ejo ni ikibazo wambajije umbaza uti ese nkawe Fie kugira ngo mu byukuri ubyuke ihe uyu mwambaro ube wawutoranyije wabitewe n'iki se wabitekerejeho iki? So nakubwiye yuko mu byukuri nibarankunda, ni nayo mpamvu kibona yuko ari naryo nyishyize imbere. Urakoze cyane, nizeye kushubijwe. Urakoze. Ikindi kandi burya iyo umuntu yambaye neza agaragara neza kandi nawe urabyishimira, kandi wishimiye ko iyo wowe wishimiye ubwawe ukomeze ndishimye numva ameze neza, n'abakugana bakira neza no kugana bakira neza. Kwa kundi nimbere yuko ugiye kujya mu kazi niba uzi kwakira abantu hari service uhawe runaka, kujya niba uvuze ati utekereje ati ngiye mu kazi, utekereza ku myambaro ugiye kwambara, umunsi kwambara utekereza ati nambaye umwambaro kubw'iyi mpamvu, bityo urabahaye agaciro bakugana ko deja umwambaro n'akantu gatoya wagahaye agaciro ati nambara umwambaro ugaragara neza abo nka service, n'abandi bakugana urabaha agaciro ko waherekana gato agaciro, abakugana bumva ko ari agaciro uri bubaye. Niyo mpamvu ko wowe agaciro kamura. Urakoze cyane Eugene. Reka rero mwebwe mwese mudukurikiye kuri uyu munsi kwa kabiri ku itariki 23 tubabwire tuti tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Nkuko mubizi Isango Star iba yahababereye Eugene guhera mu gitondo, dore ko tuba dutangiye kino kiganiro, ariko hari byinshi cyane cyangwa se ibiganiro biba byatubajirije muri rwo rwo kugira ngo mu byukuri nk'Isango Star igende ibaganiriza cyangwa se igende ibabwira byinshi cyane muba mutazi, dore ko hari n'ibyo muba muzi ariko noneho tugafatanyiriza hamwe. Reka rero tubabwiye tuti tugeze muri iki kiganiro cyacu The True Service. Mu byukuri tuba twamaze kuhashyira insanganyamatsiko tugiye kuganiraho uyu munsi. Ni benshi cyane mudukurikiye, ndabizi yuko hari aba bashaka kuba badukurikiye kuri internet aho wandika wa@isangostar.rw ndetse dore ko tuba twanasize n'insanganyamatsiko kuri Facebook, aho mushaka kugenda mudusigira ubutumwa bugufi, ibitekerezo ndetse n'inyunganizi nk'uko tugiye dukunda kugenda tubibabwira. Eugene, wenda tutarajya mu kiganiro cyacu twabanza tukamamariza abadutumye ubundi tukagaruka mu kanya. Twatubwira abadutumye kandi tunibutsa n'abantu bose waba ukeneye kwamamaza cyangwa ufite ibikorwa wakora, ufite uruganda, ufite boutique ntoya, ufite business yose ufite, tumutugane twamamarize, mwamamare mutera imbere. Ntukumve ko kwamamaza ari byo abantu bafite amakampani arenze. Kugira ngo tubanze dutumikire abadutumye mu buryo bucurangitse nk'uko twifuza, turagaruka nyuma yaho dusasira kuri insanganyamatsiko twakira n'umutumire wacu dufite waturutse muri icyo kigo gishinzwe ndiye nsanganyamatsiko kwimuna. Dukoresha ijambo mize abantu bicara bize baza ese hari umuntu cyangwa azimize ndimwe mu Rwanda cyangwa azizi zose, ako dufite waturutse muri icyo kigo agiye arazidusobanurira zose. Hari na benshi cyane bashaka kuba mu byukuri batazi ijambo mize cyangwa se museum. Mu byukuri uyu munsi nkuko barimo bagenda babibona ku nsanganyamatsiko turagenda tuganira kuri service zikorerwa muri ziriya nzu z'indangamurage ndetse n'umuco. Ibyo byose ni ibintu turi bugende duhuza mu byukuri nabyo turebe nkuko dukunda kugenda tubabwira yuko iki kiganiro kigenda kigafata ahantu hatandukanye ku bigo bitandukanye kuri wowe wikorera ku giti cyawe. Niyo mpamvu rero n'uyu munsi tugiye kuganira mu byukuri muri izi nzu ndangamurage
umurage. Nkuko twe tubivuze reka tubanze dutumikira abadutumye mu buryo bw'ubucurangitse ubundi tugaruke mu kanya twinjira mu kiganiro cyacu byimbitse. MTN internet irekure iguha ibirenzeho cyane kuri buri bando uguze. Kanda akanyenyeri 345 akanyenyeri 1 urwego maze ukoresha inyongera yawe ku murongo wa mbere w'itumanaho mu Rwanda. Everywhere you go, MTN. Niko, wamenye bya Penda Africa Smart Service. Nushaka wongereho for international education and medical care traveling. Nawe utarabimenya ubaye ukeneye kwiga muri kaminuza cyangwa kwivuza kuri rwego mpuzamahanga ku isi, twabazaniye uburyo bworoshye bwo kwiga hanze, kwivuza n'ibindi byinshi ku bashaka amaviza yo kujya mu mahanga. Si ibyo gusa kandi kuko dufasha abanyeshuri guhitamo neza ibyo bakwiye kwiga hakurikijwe ibyo wize cyangwa se n'uwo wifuza kuba we. Tugufasha kubona itike y'indege yihuse tukaba twanayihinduza mu gihe indege gusize. Tunaguhugura mu bijyanye no kwamamaza aribyo bizwi nka marketing trainings mu ndimi z'amahanga no kwihangira imirimo. Ku bindi bisobanuro nyarukiraho dukorera Kimironko hejuru ya KCB Bank mu nyubako ya Promise House etage ya 2 mu muryango wa 4. Wanaduhamagara kuri 0789 68 67 cyangwa se kuri 0722 68 67 wanakoresha urubuga rwa WhatsApp ukatwandikira kuri 0788 83 Murakaza neza muri Sanga muri Penda Africa Smart Services for International Education and Medical Care Traveling. Waba warigeze kugira inzozi zo kwambara ukaberwa ngo buri wese akubaza aho uhahira? Gana Bride Image maze ikwambike ukabya inzozi zawe. Barakwambika ukubona wese akakubwira ngo wambaye neza. Wow! Waba ufite ubukwe, uri umukobwa se urashaka ikanzu nziza? Ibi byose nta handi wabisanga uretse muri Bride Image. Bride Image ni iduka ryambika abageni, rikorera mu nyubako y'isoko rya Nyarugenge, ni muri etage ya 2 umuryango wa 64. Tugufitiye amakote meza, amakanzu y'abageni. Ikindi kandi iwacu umukiriya n'umwami. Ukeneye ibindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 41 25 04. Bride Image, kukwambika ukaberwa niyo ntego yacu. Wow! menya ko nahageze gatangira gutwenga iwacu burya ni iwacu burya ni heza Rwanda uri igisobanuro cy'ubuhanga bwa rurema Rwanda ni wowe rugero kuko nyuma y'umwijima hari umucyo
gitondo n'ahandi wayisanga ku isi nyamara iyo ndi mahanga ndiramutsa nkikiriza n'ahandi utira ku ivuko n'ahandi utira ku isoko i Rwanda ni iwacu iwacu burya ni iwacu iwacu burya ni heza Rwanda uri igisobanuro cy'ubuhanga bwa rurema Rwanda ni wowe rugero kuko nyuma y'umwijima hari umucyo Burasirazuba bw'Afurika agaseko kawe kamurike twibyinira injyana y'iwacu hashimwe rugira waduhaye kuvukira i Rwanda iwacu burya ni iwacu iwacu burya ni heza Rwanda uri igisobanuro cy'ubuhanga bwa rurema Rwanda ni wowe rugero kuko nyuma y'umwijima hari umucyo nyuma yo kutumikira badutumye tugarutse mu gice cyacu cya kabiri cy'ikiganiro cyacu aho tugiye twakira umutumirwa tugiye kuganira kuri iyi nsanganyamatsiko muri kubona kuri screen zanyu tubera hamwe itangwa rya serivisi mu ndangamuco n'umurage z'u Rwanda aribwo abenshi bamenyereye bita ngo ni imize ese serivisi zitangwa mu izihe n'ibintu bitandukanye bitano umutumirwa aho twamujya muri studio zacu ikaze muri studio zacu zahisemo sare murakoze nanjye nishimiye kuba munyakiriye muri studio z'Isango Star yawe ko mubona akaba yitwa Ndikumana Isidore akaba ari umuyobozi umukuru ushinzwe umuco muri icyo kigo cy'ingoro n'umuco mu Rwanda z'u Rwanda ya nibyo koko reka tumubwiye tuti ikaze mu kiganiro cyacu Ndikumana Isidore mu by'ukuri tugiye kurebera hamwe serivisi zitangwa muri izi nzu ndangamurage nk'uko mwarimu tubwiye yuko uri umuyobozi ushinzwe cyangwa se ushinzwe ubukerarugendo reka mvuge guteza imbere cyane ubukerarugendo muri izi nzu ndangamurage turashaka kugira ngo mu by'ukuri twihuse cyane utunyurire muri make serivisi zikorerwa muri aya mazu ndetse wenda hariho na bamwe bashaka kumva izina museum cyangwa se musée ugasanga ntago barimo kubyumva neza watunyurira muri make bimwe biranga izi nzu ndetse wenda ukanatubwira nariya magambo ya nyarwanda mukoresha kugira ngo mu by'ukuri abadukurikiye babyumve neza murakoze murakoze Fiona ntekereza ko mbere yo kubabwira serivisi dutanga ni byiza yuko n'abadukurikira bagomba kubanza kumenya izo ngoro izo arizo cyane izo ngoro nk'uko benshi bazi ingoro yihuye kubera ko ari yatangiye niyo benshi bazi ariko kugeza ubu nabwira ko dufite ingoro z'umurage 8 mu Rwanda izo zose zikaba zikubiye rero mu cyo cyitwa ikigo cy'ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda izo ngoro rero uretse iyo nari nkomojeho yihuye dufite ariyo yitwa ingoro y'imihoro y'abanyarwanda dufite ingoro mu Rukari igaragaza amateka y'abami mu Rwanda tukaba dufite indi ngoro iri ku Rwesero yahoze ari ingoro y'ubuhanzi n'ubugeni ariko ubu ngubu
turi muri gahunda yo kwivugurura mu minsi iri imbere tuzababwira n'inyito yawe n'ibyo tuzaba tugiye kumurikamo ubwo dukomereje i Kigali dufite ingoro z'umurage 3 dufite iri hano hepfo hano hasi navuga ngo turi abaturanyi banyu ariyo ni ingoro igaragaza amateka y'Abadage n'Abanyarwanda igihe cy'ubukoroni bw'Abadage iri hano aho bakunze kwita mu Gakinjiro ni hano muri cya hafi ntabwo ari kure y'icyahoze ari gereza ukamanuka ari gereza ni gato aho ngaho ni kuri metero 50 aho ngaho ubwo dukomeje hari ingoro i Kanombe yahoze ari ingoro yari ituwemo n'abaperezida Habyarimana na perezida Bizimungu ariko ubu ngubu ikaba imuritsemo amateka y'ubuhanzi n'ubugeni hakaba hari n'ingoro mu ngoro y'inteko ishinga amategeko ubu ngubu harimo ingoro nshya igaragaza amateka yo guhagarika jenoside mu Rwanda ni ingoro nshya yafunguwe mu kwezi kwa 12 na nyakubahwa perezida wa repubulika tukagira n'ingoro yo ku Murindi igaragaza amateka y'urugamba rwo kwibohora dukomerejeho Karongi hari ingoro igaragaza ibidukikije iyo nayo ni ingoro izo zose rero ni 8 nizo zigize ikigo cy'ingoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda serivisi rero dutanga nkuko mwizi twebwe twakira abashyitsi rero baje mu ngoro z'umurage w'u Rwanda nta kintu babaje kure babaje kwiga kumenya amateka umuco w'Abanyarwanda akaba ari byo twita umurika iyo ikindi nacyo hari n'abana babaje kwiga buriya mu kigo cy'ingo z'umurage w'u Rwanda hari ukwishimisha ariko hari no kwiga habamo kwiga by'umwihariko ibigo by'amashuri mu bigo by'amashuri za primaire secondaire kaminuza yewe hari n'ababaje gukora ubushakashatsi bakora za PhDs baza baje nyine kwiga ayo mateka n'uwo muco wa urumva harimo ibyo kwigisha ikindi hari na za serivisi zindi dutanga hari nka za cafeteria tuba dufite muri zimwe mu ngoro z'umurage abantu bakaba baza kumva yuko yaza kwicara muri mize akaba yumva ariho yaruhuka agafata nako kantu mu rwego rwo kwica isari ikindi hari n'abandi baba bashaka kuza kuhakorera ubukwe kumva ubukwe ubungubu umuntu akumva ko bitewe n'ukuntu hasa bitewe n'ukuntu hateguye uko hasa akavuga ati rwose numva nshaka gukora ubukwe nkabukorera muri mize urumva ni nko Gicumbi akavuga ati nshaka gukora ubukwe nyarwanda ariko kandi njye ku Gicumbi cy'umuco aho ku Gicumbi akumva rero naza muri mize akakorera ubukwe mu Rukari akumva koko yuko azaba akoze ubukwe mu buryo bw'umwimerere izo rero nazo ni serivisi dutanga muri mizi uje kudusobanurira muri serivisi mutanga zigiye zitandukanye ariko wenda tugarutseho wenda inyuma ho gato wenda ibyo muri iyi myaka niho biteye imbere ku buryo umuntu yagira igitekerezo cyo kwakorera ubukwe wenda dusubiyeho mu myaka yabanjeho byari bitaratembera ku buryo umuntu avuga ati ngiye gukora ubukwe muri mizi aho wasangaga mwakiraga ariko n'ubu ngubu uko bimeze abanyamahanga benshi ugasanga haracyari ikibazo cy'abanyarwanda ugasanga abanyamahanga ahubwo nibo babyiyumvamo cyane kurusha twebwe ubwacu n'ibiciro mu baca ntibingana n'ibyo muca abanyarwanda wenda dufatanyije ibintu bibiri ahangaha kuri ubu ngubu abanyarwanda iki kintu mu muhamagaro bawumvishemo barabyitabira cyane kandi atubwira n'impamvu ibiciro bingana hagati y'Umunyarwanda atunyure muri make urakoze Origene na Fiona koko biragaragara ko imyumvire iragenda izamuka mu myaka yashize abanyarwanda bumvaga ko gusura ingoro z'umurage w'u Rwanda ari ibintu by'abantu bishoboye icyo ni icyambere ikindi ari ibintu by'abantu bize icya gatatu abandi nabo bakumva yuko ari ibintu by'abanyamahanga yuko gusura ingoro z'umurage w'u Rwanda atari ibintu mbese by'abanyarwanda bose muri rusange ariko ubu ngubu biragenda bihinduka bitewe n'iki hari gahunda nk'ikigo
twafashe kugira ngo turusheho gukangurira abanyarwanda gusura tubinyujije ku mbuga nkoranyambaga tubinyujije by'umwihariko tukareba urubyiruko muzi yuko ari rwo rugize igice kinini cy'abanyarwanda by'umwihariko tukagira gahunda hari nka gahunda tugira yo kujya mu bigo by'amashuri tukajya mu bigo by'amashuri tukabigisha mize icyo ari cyo tukajyana na bimwe mu byo tumurika kugira ngo turusheho gukundisha urubyiruko za ngoro z'umurage ikindi hari na gahunda dukora iyo bita gahunda ibiruhuko mu ngoro z'umurage y'u Rwanda aho ahantu hose hari ingoro z'umurage y'u Rwanda dufata ibyumweru bitatu mu biruhuko bikuru noneho tugakangurira urubyiruko tugategura gahunda zitandukanye zo kubigisha umuco wacu n'amateka noneho rwa rubyiruko iyo bamaze ibyumweru bitatu aho ngaho wa mwana iyo atashye agenda abikundisha undi mwana utarashoboye kuza na wa mwana waje akumva yuko azagaruka ahubwo bakaba inshuti z'ingoro z'umurage y'u Rwanda ibyo ikindi nacyo hari na gahunda tugira rimwe mu mwaka iyo navuga ngo tugira ngo ni open day ni ukuvuga tugafungura ingoro z'umurage zose tugafungura amarembo abantu bagasurira ubuntu kugira ngo abantu barusheho kumenya izo ngoro z'umurage umuturage naza agasura n'urugero hano hepfo kwa Kante aho bakunze kwita kwa Kante noneho gutaha azatekereza gusura izindi ngoro Richard Kante iyo zose ni gahunda dukora zo kugira ngo tuzamure imyumvire cyangwa se turusheho gukundisha abanyarwanda ingoro z'umurage ubwo rero bijyanye n'ikibazo mwarimu waje kijyanye n'ibiciro byo hagati y'abanyamahanga ndetse natwe ubwacu cyangwa se abanyarwanda rwose biragaragara yuko no mu buryo bw'ibiciro hari kugira ngo turusheho gukundisha abanyarwanda gusura ingoro zabo ni ukuvuga ngo umunyarwanda usuye ni 1500 umuntu mukuru umunyeshuri agatanga amafaranga 700 noneho abanyeshuri baza barenze 20 noneho bagahita bishyura 500 umwe 500 noneho abanyamahanga bo bishyura 6,000 urumva 500 n'6,000 urumva ko buri mize imwe cyangwa se buri ngoro y'umurage imwe usuye wishyura ayo mafaranga wenda tukiri aho ngaho bwana Isidore turashaka kugira ngo mu by'ukuri tubwire ese icyo giciro mwagishyizeho mugendeye kuki ni ibiki mwarebeyeho kugira ngo mu by'ukuri muvuge muti niba ari umwana agomba kwishyura 700 niba ari umukuru ni 600 mu by'ukuri turashaka kugira ngo utubwire muri make icyo mwagendeyeho ikindi wenda cya kabiri ndashaka utubwire iri tegeko mwashyizeho ry'ibi biciro ese ni ibintu biri official ku buryo bya bigo bishobora kuba bibizi wa muturage uri hari ushaka kuza bizi mu by'ukuri ndashaka utunyure muri ibyo bibazo nari mubashije ibiciro rero murakoze ibiciro kubishyiraho twarebye no n'ingoro z'umurage muri kano karere uko bihagaze tukareba ese ubundi mu gusura ingoro z'umurage mu bindi bihugu duturanye bihagaze bite noneho natwe tugendera kuri icyo giciro ariko kandi twe tukanareba noneho n'ubushobozi bw'abanyarwanda icyo ni ikintu cyangombwa kuko n'urugero hari nk'ibihugu usanga nko muri Kenya n'urugero usanga gusura biri hejuru niyo mpamvu noneho twebwe twarebye tuti ubushobozi bw'abanyarwanda buhagaze bute kuko twebwe inshingano ya mbere mu ngoro z'umurage y'u Rwanda ni ukwigisha ntabwo ari ukwinjiza amafaranga ntabwo ariyo intumbero cyangwa se icyo tugamije cya mbere ubwo rero dushyiraho ibyo biciro ni icyo ngicyo twagendeye ikindi rero waruvuze ngo ese ibyo biciro birazwi ibyo biciro birazwi ni ukuvuga ngo ibiciro umuntu agiye ku rubuga rw'ingoro z'umurage y'u Rwanda ukinjira ku rubuga rw'ingoro z'umurage y'u Rwanda kuri website ibyo biciro birahari ikindi amwe mu mahoteli hano muri Kigali cyangwa se no mu turere by'umwihariko hari ingoro z'umurage y'u Rwanda uhasanga hari inyandiko za reference ushobora kubonamo ibyo biciro icya gatatu ubu ngubu mu rwego rwo kunoza serivisi mu ngoro z'umurage y'u Rwanda ubu ngubu umuntu ashobora gusura ingoro z'umurage y'u Rwanda ku irembo akabona ibiciro akanishyura umushyitsi akaza yishyuye ku irembo akaza ahita yinjira ibyo twabikoze
mu rwego rwo Bworoshya cyangwa se kunoza bwo kwihutisha serivisi serivisi. bareba by'umwihariko hari nka za tour companies dukorana ziza zizanye abashyitsi akaza niba azanye bisi ebyiri kugira ngo bazajye mu byo kwishyura bakabona biratinze kandi baba bafite umwanya muto noneho ni muri urwo rwego twafashe gahunda yo kuvuga ngo reka noneho tunoze serivisi noneho dukoreye ku bantu bishyure ku irembo umuntu akaza yarangije kwishyura noneho ahita yinjira. Urakoze cyane wenda Eugene reka hari akantu ushobora kwibaza cyangwa se kuba dukurikiye none ahangaha nk'uko dukunda kugenda tubivuga muri iki kiganiro dukunda kuvugira wa muntu wo hasi cyangwa se wa muturage wo hasi ushobora kuba mu by'ukuri agize amatsiko menshi cyane yo kumenya ingoro z'umurage w'u Rwanda. Mu by'ukuri turashaka utubwire nk'uriya muturage wo hasi ufashe icyemezo akavuga ati njyewe yaba ejo cyangwa ejo bundi nzagana imwe mu ngoro y'umurage w'u Rwanda. Tubwire muri make ese ni igiki asabwa wenda icyo asabwa ashobora kuba aturutse i Rusizi avuga ati nje hano muri Kigali ndasaba kugira ngo tubwire muri make ese ni igiki asabwa kugira ngo abe yakwemererwa kwinjira muri imwe mu ngoro y'umurage w'u Rwanda. Nta kindi asabwa we rwose ni uguhaguruka mu rugo rwe akaza icyo agomba kuza yitwaje n'ayo mafaranga 1,500. Ariko iyo abantu ari benshi dukunze gukangurira abantu ko hari abaza ari bakorera nko muri koperative bakaza ari nk'abantu 100 abantu 80 mu rwego rwo kunoza serivisi turababwira tuti ni byiza yo kubitumenyesha mbere kugira ngo tubategurire ababakira abasobanurira kugira ngo babone koko ibisobanuro birambuye kuko baba baje kwiga. Ariko niyo bataje babitumenyesheje turabakira ariko iyo baje babimenyesheje biba byiza hari akandi kantu mushyiramo kuko turavuga tuti niba abantu baje ari nka 70 cyangwa se 100 reka noneho tubashakira abantu tubashyire nko mu byiciro abantu basura ari 15 kugira ngo habeho igihe cyo kuganira cyo gusobanuza babone ibisobanuro birambuye banabaze n'ibibazo bitandukanye ibyo nta kindi bisaba. Ikindi umuntu umwe yaje ni amafaranga 1,500 akabona umufasha muri umufasha rwose umusobanurira agatangirana nawe agasoza imurika ari kumwe nawe. Ikindi twavuga mu rwego rwo kunoza serivisi tutareka kuvuga muri aka kanya nuko mu ngoro z'umurage w'u Rwanda kimwe n'ibindi bigo bike bya leta navuga ngo bike dukora kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru iminsi 300 mu minsi 365 umunsi umwe niwo mize zifunga ni itariki 7 z'ukwezi kwa 4 igihe cyo kwibuka n'uwo munsi indi minsi yose ingoro z'umurage ziba zifunguye kuva saa 2 nibwo dutangira kwakira abashyitsi kugeza saa 11 umushyitsi uje saa 11 turamwakira z'umugoroba rugendo tuvuga ngo isaha imwe araba amaze gusura ubwo tugafunga saa 12 ariko saa 11 umuntu uhageze turamwakira. Hari gahunda mwigize tugura umwaka washinze ngo tubaze niba ngubu ya gahunda mwise ngo twige kandi tumenye umuco wacu twige kandi tumenye umuco wacu kugira ngo wenda ubanze dusobanurira iyo gahunda no ku mashusho twasaba kuri tekinike bakaza umaze kwisobanura kadushyiraho iyo gahunda twige kandi tumenye umuco wacu yari campaign y'umwaka ushize 2010 kugira ngo gahunda se izaba ari ngarukamwaka. Ese hari ikindi mushobora kuba muri ikindi mushobora kuba murimo guteganya mu buryo bwo kugira ngo wa mugani ikomeze ibeho? Murakoze. Iyo gahunda ya twige kandi tumenye umuco wacu yaje muri ya gahunda navuze kurushaho gukundisha abanyarwanda umuco n'amateka byabo. Ubundi iyo umuntu aje gusura muri mize arasura akareba bakamusobanurira. Ni ukuvuga ngo niba uje gusura nk'ihuye uratangira mu cyumba cya mbere urareba ibimuritse bagusobanurire amateka ya buri kintu kimuritse. Ariko noneho icyo gitekerezo cyaje cyo kuvuga ngo ese umuntu niba bamusobanuriye ububoshyi mu Rwanda ububoshyi kwa bimusobanurira gusa ntabwo bihagije reka noneho habeho umushyitsi by'umwihariko urubyiruko tubaye umwanya wo kugira ngo bicare noneho bwa buboshyi
babifate sibyo babirebe babikore noneho banabyige niba ari ububoshye avuga ngo uruhindu arurebe ese uruhindu rukoze muki barukora bate ese bikoreshwa gute ese n'ubuhe bwoko bw'ibyatsi bikoreshwa ese ibintu bijyanye no gutamura babikora gute ese batangira kuboha gute niba ari agakoko niba ari agaseke nawe akabyiga hakaba hari abarimu aho ngaho babigisha bakabamarana nabo ibyumweru 3 niba ari ugutaka amasaro hakaba hari umwana agahitamo ati ariko twavuga ngo umuntu nafate hamwe hamara icyumweru ahandi icyumweru agire nibura navuga ngo basic knowledge sinzi uko nabyita mu kinyarwanda ubumenyi bwa bundi bw'ibanze abubona noneho no kubyina ubundi baza hakaba ari itorero aho ngaho rikababyinira ariko noneho tuvuga ngo abana ndibaze bige kubyina niba ari imihamirizo bige umuhamirizo 1 2 3 niba ari umushayayo gutyo niba ari imirishyo y'ingoma abana bagira igihe cyo kubyiga niyo twavuga ngo twige kandi tumenye umuco wacu iyo gahunda rero ni gahunda ngarukamwaka n'uyu mwaka izaba ariko noneho icyo twifuza no kugira ngo bigere muri za mize zose bireke kuba muri ingoro y'umurage yihuye ariko noneho bene mu zindi ngoro z'umurage ni muri ya gahunda yo kugira ngo twigishe abanyarwanda by'umwihariko urubyiruko kuko biragaragara ko urubyiruko muri iki gihe ruri gutwarwa n'ibintu byinshi cyane iterambere umwana araye mu rugo asanga hari umuco atazi niba ari mu rugo umwana uyu munsi ashobora kwigwa yicaye mu rugo afite telefone akina nayo na televiziyo ariko noneho tukavuga ngo yes ibyo ni byiza iyo terambere ni ryiza cyane ariko iryo terambere rigomba kujyana n'umwana akaba afite imizi cyangwa se akaba afite yareme shingiro cyangwa se akaba amateka umuco nyarwanda akaba ari wo uza mbere ibindi nabyo bikazagenda ari inyongera tuba twasaba kuri tekinike ko badushyiraho iyo video kandi tunafata n'akaruhuko iyo video yatwige kandi tumenye umuco wacu twasaba ko bayidushyiraho twe tukagaruka nyuma y'iyo video hose by'umwihariko mu mujyi wa Kigali ndetse n'ibikorwa byo kwita ku ingoro ndangamurage y'uruganda rwo guhagarika jenoside yubatse hari ingoro y'inteko ishinga amategeko ku Kimihurura mu mujyi wa Kigali. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yasuye ibyumba bitandukanye birimo amashusho n'amafoto agaragaza uruhererekane rw'inzira y'urugamba rwo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi no kubohora igihugu rwatangiye mu Kwakira mu mwaka wa 1990 kugeza mu mwaka wa 1994. Yanendetswe kandi ahari harashyizwe imbunda yifashishwaga mu kurwanya umwanzi aho ari guturuka hose by'umwihariko mu mujyi wa Kigali ndetse n'ibikorwa byo kwita ku babaga bahigwa mu gihe cya jenoside. Mu butumwa umukuru w'igihugu yanditse mu gitabo cy'abashyitsi yashimye by'umwihariko abakoze iyi ngoro aho yagize ati iki gikorwa kigaragaza igice kimwe cy'amateka y'igihugu cyacu cyakozwe neza cyane. Turashimira abagize uruhare muri uyu murimo. Senateri Tito Rutaremara ni umwe mu banyapolitiki ba FPR Inkotanyi bitabiriye n'imishyikirano y'amahoro ya Arusha. Kuri we ngo gushyiraho iyi ngoro ndangamurage bifite igisobanuro gikomeye cy'uko ariho abantu bashoboraga guhungira bizeye umutekano kuko hagenzurwaga n'ingabo z'inkotanyi. Iyi mize ni irerekana uko jenoside yahagaritswe. Ubundi iyi nzu ni nk'inzu burya urugo rw'umunyarwanda rwa kera rwavugaga ko ujemo yabonaga umutekano n'inyamaswa ije mu rugo rwawe ntiyagombaga kwicwa. Nuko rero iyi nzu yabaye kuwazaga hahungiye yahagera yabonaga umutekano wose mbese urani nka nirwo rwari rwabaye urugo rw'umunyarwanda rwa kera in real sense. Ingoro ndangamurage y'urugamba rwo guhagarika jenoside izajya isurwa n'abantu b'ingeri zose kugira ngo bamenye uko umugambi wo gutegura jenoside wakozwe ndetse n'inzira ingabo za RPA Inkotanyi zanyuze mu rugamba rwo kwiha. Twige kandi tumenye umuco wacu.
ni gahunda yateguwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe inkuru ndangamurage z'u Rwanda muri gahunda ya leta intore mu Rwanda. Twige kandi tumenye umuco wacu ni igikorwa cy'ingirakamaro ku bana b'u Rwanda ingeri zose mu gihe cy'ibiruhuko. Igikorwa cyatangiye ku ya 4 Ugushyingo gisoza ku ya 8 Ugushyingo 2017. Bimwe mu byaranze icyo gikorwa: kwigisha gukora bimwe mu bikoresho by'ingoro ndangamurage z'u Rwanda, imurikagurishwa ry'ibyakozwe, kwigisha imikino n'imyidagaduro byaranze amateka yacu. Nyuma yo gusoza icyo gikorwa habaye igitaramo, abamuritse ibikorwa n'abashyitsi barataramana biratinda. Umuco wacu ni mwiza, ni mucyo dukomeze tuwusigasire. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo agahugu katagira umuco karacika. Twige kandi tumenye umuco wacu. ngira ngo mumaze kubona icyo gikorwa cya twige kandi tumenye umuco wacu cyo mu mwaka wa 2017 ko cyari kimeze. Batubwiye ko no muri uyu mwaka wa 2018 gihari kari gikorwa ngaruka mwaka mwe ko urubyiruko rwinshi rwigiyemo, abana biga kurwana, kuboha, gukora kubumba ibintu bigiye bitandukanye by'umuco. Kandi tubwiye ati umuco uhera yo ukundishije umwana ukagenda zamukagenda gukunda akundisha n'abandi. Urakoze cyane Eugene, awenda nkuko barimo kugenda batubona kandi tukiri mu kiganiro The True Service aho turebera hamwe service zirangwa zino ingoro z'umurage w'u Rwanda. Mu by'ukuri murumva yuko twatangiye batubwira bimwe na bimwe bi service zitangirwamo, ndetse tugira na hahandi wo muturage uri aho ngaho wajyaga wibazwa avuga ati se nahagera gute, bagiye babitunyuriramo mu buryo bwimbitse, ndetse batubwira n'igisabwa cyangwa se kigusaba we muturage ushaka kuba waagana imwe mu ngoro y'umurage w'u Rwanda. Turasaba rero wenda mu gihe mbere yuko twinjira mu kiganiro cyangwa se dusubira mu cyiciro cyacu cya kabiri, habaye hari umuntu ku murongo wa telefoni, twasaba ku buhanga bw'ibyuma bakadushyira umurongo kuri screen, bakaba bagenda baduhamagara bagira byinshi cyane bagenda bibariza mu buryo butandukanye, dore ko tuba tuzi yuko ni benshi cyane mama dukurikiye batandukanye muri hirya hose hatandukanye. Yagira ngo rero mugiye turindire ko hagira uhamagara. Hari ikibazo nagira ngo niba Isidore nk'umuntu wenda kuri izo nzu cyangwa nkunda kuvuga ngo ni ibigo, kuko iyo uvuze inzu hari ibyo usanga ni ingoro. Ni kuri izo ngoro zitandukanye haba hari uburyo wenda tujye tubona ko umuntu agiye ahantu wenda yaba ari muri salo gukoresha umusatsi cyangwa iki, yaba agiye muri hoteli, hari abantu bibanza kunyuraho
abantu b'ibanze baza kunyuraho wenda bakwakira. Iyo umuntu akwakira neza ucinjira ahantu bitewe kwerekana serivisi uhabwe ugeze inyuma ukuntu bimeze no kwakira neza bitubakira serivisi uhabwe inyuma iremeze neza. Mwebwe muri izo ngoro haba hari uburyo umuntu akiyagira akinjira ni iyihe shusho ahita abona cyane gute yakira kugira ngo abone ko ahantu hari serivisi twiga tuvuga inoze ni nk'icyabona. Urakoze cyane ugende kuri icyo kibazo. Ubundi iyo uje iyo umuntu asuye ahantu bwa mbere iyo ukihagera mbese hari ishusho hahita hagura. Niba winjiye muri hoteli ubwo hari uburyo nuhagera ubona koko ngeze muri hoteli bitewe n'uko wakira. Mu ngoro z'umujyi rero ukihagera ikintu cya mbere ubona navuga mu buryo bw'imyambarire ubwabyo urahita uvuga uti koko ngeze mu ngoro z'umujyi w'u Rwanda. Kubera iki? Kubera uburyo abakwakira baba bambaye. Iwacu mu kigo kuvuga ngo umuntu wakira umushyitsi agomba kuba yambaye akenyeye. Akenyeye umuco nyarwanda akaba akenyeye. Abakobwa by'umwihariko bagomba kuba bakenyeye ariko n'abahungu nabo hari igihe nabo baba bakenyeye. Ntabwo ari buri munsi muzi ko nk'abahungu gukenyera ahubwo bibabangamiye ariko nabyo ntabwo ari hari igihe nabwo bakenyera bitewe n'abashyitsi twakiriye cyangwa se bitewe n'umunsi by'umwihariko n'igihe cy'iminsi mikuru bose baba bakenyeye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni uko mu bijyanye no kunoza serivisi hari ahandi uzagera by'umwihariko nko mu bihugu byo hanze umushyitsi araza yagera ku rwakiro bakamubwira amakuru yifuza bakamuha yakishyura ubundi akagenda. We navuga ngo niwe niyiyobora ariko iwacu ntabwo ariko bimeze. Umushyitsi iyo aje amaze kwishyura mbere yo kwishyura ahageze hari umwakira akamubwira akamuha ibisobanuro iyo ngoro iyo ariyo akamubwira n'ibiteganywa kugira ngo abone serivisi yo gusura. Bakamubwira amafaranga agomba kwishyura bakamubwira iyo ngoro ibice biyigize yaba yifuza gusura yose yaba yifuza cyangwa se hari izindi serivisi nazo dutanga tukazimubwira ubundi akishyura. Iyo amaze kwishyura rero wa wundi wamwakiriye ntabwo ari we ujyana nawe hari undi ubishinzwe ujyana nawe kuva mu cyumba cya mbere kugeza ashoje imurika aho yifuza. Ubwo bakaba bari kumwe. Iyo niyo serivisi dutanga. Umushyitsi wese ubanza kugera muri izi ngoro z'u Rwanda aba ashobora guhita ahura nazo. Urakoze cyane. Hari ikintu wagarutseho ku kintu kijyanye cyangwa se twagiye tubona cyangwa se tugenda tubona cyangwa se dusoma tukabona hari ingoro zimwe na zimwe zagiye zihindurirwa amazina ndetse usanga zimwe na zimwe zigenda zifungurwa muri iyi myaka. Turashaka mu by'ukuri tubwire ese ni iyihe mpamvu ishaka gutuma muhindura ingoro uko yitwa ugasanga ahinduye irindi zina. Mu by'ukuri turashaka kugira ngo tunyurire muri make ku buryo kuko hari nk'umunyamahanga uturuka iriya yarazi rya zina yararisomye ariko yagera hano ugasanga mu by'ukuri aravuze ati hari ukuntu ryahindutse. Mu by'ukuri mubona ari iyihe mpamvu cyangwa se biterwa n'iki? Ubundi ingoro y'umurage igira izina bitewe n'ibyimuritse. Ifata izina bitewe n'ibyo imuritse. Urugero rwiza nabaha ni urugero rw'ingoro y'i Kanombe. Kera mbere yitwaga ngo ni ingoro y'abaperezida. Ingoro y'abaperezida ni ukuvuga ngo uwayisuraga bamusobanuriraga uko abaperezida babagaho abatuye muri iyo nzu. Akamubwira iyi ngoro yari ituwemo na perezida aho yabaga n'aha uburyo yabagaho mu buzima bwa buri munsi mbese ibyaberaga muri iyo ngoro akaba ariyo amateka bamubwira gusa. Ariko uyu munsi twashyizemo imurika ry'ubuhanzi n'ubugeni. Ni imurika ryaje ku busabe bw'abahanzi
kuko abahanzi bifuje yuko babona urubuga ahantu bashobora kuba bahurira, ahantu bashobora kuba bategura amamurika y'igihe gito, ahantu bashobora kuba bakorera amahugurwa, noneho bakabona ko ingoro yahoze yari i Nyanza bakabona ko i Nyanza ari kure. Urazi ko abantu benshi usanga batuye mu mujyi, noneho bifuza ko iyo ngoro yabegera. Ni muri urwo rwego rero twafunguye iyo ngoro tuyizana i Kanombe. Urumva ya ngoro rero ukuvuga ngo yahinduye izina bitewe n'ibyo none se bwana Isidori wenda tukiri aho ngaho, ese kino kintu cyo cyambere uko cyari kimeze mubona nta cyangwa se mwabonaga nta bantu bashaka kuba bashaka kubimenya muri rwego rwo kuvuga wenda uti ni ingoro iriya ngoro naho abaperezida babaga, kuko hari nk'umwana uvuka akavuga ati njyewe ndashaka kurebaho nyakubahwa perezida Habyarimana aho yaryamaga uko yaryamaga. Ese icyo kintu mu by'ukuri cyo hari ukuntu mwagitekerejeho? Icyo twagitekerejeho, ahubwo navuga yuko ingoro twayongereye ibindi, kuko uyu munsi ni ukuvuga ngo iyo umuntu aje gusura, niba ari icyumba n'urugero perezida wa repubulika yararagamo, icyo urakibona. Niba ari abana be uko babagaho uko bagira ibyo urabibona. Niba ari aho yakoreraga gym urahabona. No kuvuga ibyo kubibona, ikirezeho nuko bya byumba bimuritsemo ibindi ariko na bya bisobanuro nabyo ushaka kubibona. Wenda nkaho ushinzwe guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku muco muri izo ngoro, wenda tugarutse no ku kijyanye n'insanganyamatsiko serivisi cyangwa se inozwa rya serivisi, dore byabaho ko ushobora kwakira wenda nka raporo cyangwa nka kesi y'umukiriya cyangwa wasuye izo ngoro agahabwa serivisi wenda iturutse ku mukozi wanyu. Ese ibyo byabaho ko wakakira raporo nk'iyo cyangwa kesi nk'iyo yari yabaho? Izo ibyo bibaho ahantu hose iyo umuntu yakira abashyitsi, ntabwo ushobora kubura iyo ntuza izo complaint cyangwa se umushyitsi utashoboye kwishimira serivisi. Icyo dukora rero kugira ngo n'ibyo tunabimenye ni uko tugira ibitabo twandikamo, umushyitsi yandikamo serivisi yarangije. Ibitabo yashoje yamaze gusura, noneho akavuga uko yishimiye serivisi, yayishimiye. Niba atayishimiye, hari ibyo yarategereje kubona atabonye, ibyo byose akabyandika muri cya gitabo. Hari umukozi rero ubishinzwe ugomba kuzenguruka muri izo ngoro zose, akareba ibyo bitabo, agasuzuma ibyanditswe, niba ari ibintu bisaba ko ubuyobozi bwakwicara bukagira icyo bunoza, cyangwa se niba ari umushyitsi utagize icyo yishimiye, noneho twe tukamufata telefone tukamutelefona, kuko hari ibigo byinshi atanabisobanura ngo abyandike mu nyandiko, noneho tukamubaza byagenze bite, noneho niba ari serivisi atabonye inoze tukamusaba imbabazi, noneho tukareba n'icyabaye cyangwa kugira ngo ejo ntikizongere, noneho mu rwego rwo kunoza nyine serivisi. Ukiraho nk'umuyobozi ari nk'umukiriya ushobora kuvuga ati njyewe uyu mukozi runaka wenda ukoraga ibi hari uburyo runaka atanyakira neza cyangwa hari uko nyine atamuye serivisi nziza, akamurasa kunega bwa twenda n'uyu nguyu. Ese nkawe nk'umuyobozi, umukozi nk'uwe umufasha iki? Uva ko umukiriya we hari uko muganira akagenda yishimye akarushaho kwishima, ariko se umukozi watanze serivisi we mbi ni igiki mumufasha n'iki mukora kugira ngo niba unatanze serivisi mbi ntabwo igisubizo ari kumwirukana, kuko uyu mwirukanye n'undi hazagenda azongera yitanga ibyiza. Ariko wenda baramwirukana, reka wenda ikintu cya mbere dukora nuko buri gihe abakozi habaho kubahugura. Ikindi buri wa mbere kuri buri shami habaho inama buri ngoro haba inama iyobowe n'ukuriye ku wa mbere mu gitondo, iyobowe n'ukuriye iryo shami. Noneho bakareba ibyo bibazo byose bishobora kuba byarabaye, noneho hakabaho kwinenga. Niba ari n'ibibazo umukozi yakoze ikosa, hakabaho kumwegera kumusobanurira nyine yuko ibintu yakoze atari byo. Niba ari n'ikosa rikomeye akaba yakwandikirwa bitangira ubusobanuro. Ariko nk'uko wayivuze, icyangombwa ntabwo ari ukwirukana, kuko n'umwirukana azajya n'ahandi, ahubwo icyangombwa ni ukwigisha. Cyane ko benshi abo dufite ni urubyiruko. Niba mwarasuye izo ngoro mwarabonye benshi abo dufite ni urubyiruko,
b'imyaka 23 25 aho ngaho urumva ko ni abantu baba bakiga kandi umukozi yakoze ikosa uyu munsi ejo ntabwo aryongeye. Esidori urakoze cyane ariko dusaba ku buhanga bw'ibyuma nabo tukomeza kubashimira cyane kuko nibo baba bagize uruhare kugira ngo kino kiganiro gigere kudukurikiyeho ahari hose. Dusaba Fils ku buhanga bw'ibyuma ko habaye hari umuntu yamuture kuri nyamuneka tukumva. Allo Allo mwaramutse neza? Meze neza rwose. Yego musaza. Waramutse tewe? Arakoze cyane. Ariko uretse undi muntu akagira icyo twasaba cyane rwose bakaturekurira abakunzi bacu abakunzi bisango bakagenda babaza byinshi cyane ku byo tumaze kuvuga ndetse dore ko tukunda kuvuga tuti buriya n'ibitekerezo cyangwa se inyunganizi z'abatukure nabyo ni ingenzi muri iki kiganiro. Ko bagenerwa cyane ufite uko nawe tubagira gihana nakiriwe nabi nyamuneka niba ari nibyo dukosora ibyo tugomba gukemura tukabikemura cyane rwose. Urakoze cyane. Reka wenda bwana Esidori hari ikintu twari tuvuzeho ku kintu kijyanye no kwakirwa ndetse n'umukozi. Reka tugaruke cyane ku kintu kijyanye n'abakozi mukoresha. Mu by'ukuri muri izi ngoro z'umurage w'u Rwanda nk'uko wari umaze kubikomozaho. Allo haragiye nari ndimo mvuga nti nk'uko wari umaze kubikomozaho uvuze yuko abarimo bagenda bakora muri izi ngoro n'urubyiruko n'urubyiruko rw'u Rwanda n'abana b'abanyarwanda. Mu by'ukuri ndashaka utubwire aba bantu batugana umunsi ku wundi abanyamahanga batugana hari ukuntu baza mu by'ukuri bavuga indimi zitandukanye. Ese hari ukuntu muri aba bana mukoresha icyo kintu nacyo mwagitekerejeho mu rwego rwo kugira ngo ya serivisi igende inoga mu buryo wa munyamahanga uzutugana cyangwa se uvuga indimi zitandukanye? Urakoze Fiona kubaza icyo kibazo. Icyo utitaye kuri icyo ngicyo urumva nta serivisi watanga. Tuzi yuko ingoro z'umurage nk'uko bikomojeho zigendwa n'abantu bose, abantu bavuga indimi nyinshi. Iyo rero utanga akazi cyangwa se abo tugiye abo duhaye akazi, ikintu cya mbere tugomba kubanza kureba ni izo ndimi. Ukareba uti uyu muntu, kuko nta muntu wavuga ngo azi indimi zose ngo azizi neza 100%. Umuntu ashobora kuba azi Icyongereza n'igifaransa ariko ukavuga ngo azi igifaransa cyane kurusha Icyongereza. None iyo tugiye rero iyo twakira abashyitsi turavuga ngo uyu mushyitsi ikintu cya mbere bamubaza wifuza yuko by'umwihariko ku banyamahanga urifuza ko gusobanurira mu ruhe rurimi rukoroheye. Yavuga ati Icyongereza, aho haba hari umuntu uvuga Icyongereza kandi ukivuga neza. Yaba ari Igifaransa hakaba hari umuntu mwakira uvuga Igifaransa. Yaba ari Ikinyarwanda nk'uko twavuze n'urubyiruko nubwo bose bakora mu ngoro z'umurage w'u Rwanda ntabwo bavuga ngo babazi ngo Icyongereza ngo Ikinyarwanda ngo bakizi neza cyane. Hari ababa bakizi neza cyane, abo ngabo nibo dushyira imbere bakira babashyitsi bavuga Ikinyarwanda. Ahangaha hari umukunzi wacu twandikiye ubutumwa tubaze ngo Isidori yabonye iriya video twashyizeho yerekana iriya iriya ngoro yerekana ko urugamba rwo kubohora igihugu twagenze iri ahangaha ku Gishushu. Arabaza ati yego nyine twakizeho ku mashusho, arabaza se ngo mwadusobanuriye ko izo zindi hari uko zishyurwa, ese gusura iriya ngoro yo bisaba iki? Gusura iriya ngoro hariya y'urugamba rwo kubohora igihugu iyo kuneshinga amategeko. Ni ukuvuga ngo usura ingoro zacu ingoro z'umurage w'u Rwanda, buri ngoro yose usuye amafaranga namwe iye. Ni ukuvuga ngo nusura ingoro y'urugamba rwo guhagarika jenoside urishyura, uri umunyarwanda urishyura 1500. Nusura i Kanombe naho wishyure 1500. Nta giciro cyihariye cyo kuvuga ngo iyi ngoro ngo nuyisura ngo uratanga amafaranga menshi ngo kurenza iyindi. Ngo kayose asubijwe ko kuzagenda wowe ukicura niba uri umuntu mukuru 1500 ukinjira ufite ibyangombwa byawe bakagusaka ukinjira ugasura kenda gusura. Niba uri umwana kandi ufite icyangombwa cyerekana ko uri umunyeshuri kandi twongeye kubasura tusobanura abadukurikira rwose. Hari abantu benshi baba baza ariko se
mu nteko umuntu wese yemerewe kuhazura Yinjiramo, dore ko umuntu ari wese ahantu yemerewe kwinjira Nicyo ese yavuze. nta cyangombwa Kidasanzwe cyihariye cyihariye. rwose uragenda buriya ingoro nshingamategeko ni iy'abanyarwanda niya rubanda ni ukuvuga ngo uragenda ugeze kuri hariya polisi aho baba bari ukavuga uti ije gusura ingoro y'umurage nicyo gusa noneho usiga icyangombwa aho ngaho irangamuntu cyangwa se perimi noneho ukinjira bakakwereka aho iherereye nta kintu ukishyura iyo ugeze kuri reception noneho ukishyura amafaranga 5,000 haba ari umuntu aho ngaho ugufasha yasubijwe ndakeka yashubijwe nibyo koko urakoze cyane dusaba ku buhanga bw'ibyuma dukomeza dushimira cyane umutumirwa wacu urimo kugenda udufasha nyamuneka kugira ngo kino kiganiro kigende neza bwana Isidore Ndikumana reka wenda dusoza dore ko n'amasaha arimo kugenda yihuta cyane twasaba umuntu ku murongo wa telefone habaye hari umuntu umwe wenyine tukamwakira ubundi tugasoza kandi wenda mu gihe tumutegereje hari umuntu wese wenda tugendere hari ibibazo bigiye kugira ngo twumve mu rugendo turimo cyangwa muri bisi turimo kugira ngo abanyarwanda tugire umuco wo gutanga serivisi nziza kandi n'uyihawe yivugire kugira ngo burya twabonye ko iyo uhawe serivisi mbi ukabivuga wa muntu hari umusanzu utanze kugira ngo yikosore aho ugiye nk'ahantu wenda watemereye cyangwa mu bindi ibyo ari byose by'ubuzima busanzwe ugahabwa serivisi mbi nkaho kuri wowe ubyakira ute usiga ukoze iki ubundi iyo uhawe serivisi mbi birababaje iyo ugiye ahantu wazindutse ukagenda uvuga ngo ngiye n'urugero niba ari kuri hoteli runaka wahagera cyangwa se wagiye kugura ikintu ukakirwa nabi birababaje birakubabaza rero icyo nkora ubundi ngerageza gushaka navuga ngo nk'umuyobozi w'aho ngaho nk'umuyobozi nkamutelefona nkabaza telefone nawe ziba ziri aho ngaho cyane zigaragara nugira icyo ubaza cyangwa se wifuza kumenya kirenze dore telefone ngiye nkafata telefone nkamutelefona nkavuga nti ntabwo nishimye urugero rwiza nuko hari nk'umushyitsi rero twakiriye w'umunyamahanga umushyitsi turamwakira aje ari impuguke tumushakira icumbi imwe mu mahoteli akomeye hano muri Kigali ageze kuri aeroport ubwa mbere byonyine kuko bazi hari ishusho bafite ku Rwanda bazi yuko u Rwanda ari igihugu kitarimo corruption cyane rwose ari igihugu gitekanye ni igihugu gifite isuku ni igihugu usanga abantu baho abafite indangagaciro nziza ageze kuri yaje yarebye neza ati kuva kuri hoteli kuva kuri aeroport kugera kuri hoteli ndishyura amafaranga 20 kuri transport araza aje mu modoka bamwohereje shato aragenda ageze kuri hoteli avanamo ibikapu agiye barambwira ati urishyura $30 $30 arangije yanga kuyishyura we akomeza ajya kuri reception abaje kuri reception ati ndishyura angahe aturishyura 20 ese ko bambwiye ko nishyura 30 ati ntabwo ari ubwo yewe yabimbye ko ari igihe wari umushinzwe ubwo namwe na telefone nyiri hoteli biramubabaza ariko avuga nyine ko agiye gukosora icyo kintu kizongera urumva icyo kintu iyo shusho byonyine yagarutse ni ukuvuga ngo tureba uwo muntu umwe ariko iba ari sheni urumva ejo we hari ishusho afite y'igihugu azanagenda yibwira abandi umuntu rero nk'uwo ni kidobye rero iyo ubimenye ugomba kubivuga ubibwira ubuyobozi bwa hoteli kugira ngo bukosore icyo kintu ntikizongere kuko aba ari kwica ni ukuvuga ngo ni ishusho y'igihugu ntabwo ari hoteli gusa ahubwo ni igihugu cyose ntabwo ari umuntu ku giti cye ni igihugu cyose bako nawe turi ku rugamba turi kuri sheni kugira ngo tukangurire abantu gutanga serivisi nziza kandi naho undi niba nayiguha genda uvuze kugira ngo ugire ibyo ukosora kuko utagira icyo uvuga wa muntu ntabwo azamenya ko yitanze mbi ntabwo azamenya ko ari bibi azumva ko ari ibyo nyine akora gutyo ngira ngo fiye twasoza
n'amasaha yagiye ya twasoza dushimira cyane umutumirwa wacu witabiriye kino kiganiro tumubabwira tuti rwose nitwongera kubakenera muzatwemerere cyangwa se rwose biri mu nshingano zacu rwose kwiriko kandi tunabashimira ko mwitabiriye munadufashije urumva kugira ngo n'abanyarwanda badukurikira bamenye izo ngoro z'umurage bamenye n'ibiri na serivisi zitangirwamo by'umwihariko nk'izo ngoro nshya benshi baba bumva yuko ateye ingoro iri mu nteko ntabwo nayigeramo ntafite imodoka ngo ngende bafungure ngenda n'amaguru ntabwo bishoboka urumva muradufashije kugira ngo n'umuyoboro wo kugira ngo abanyarwanda barusheho kumenya izo ngoro ni izabo rwose tubahaye karibu barusheho kuzisura murakoze cyane reka dushimire n'abari badukurikiye mwebwe mwese mwari mudukurikiye dushimira cyane equipe tekiniki bagiye dufasha nyamuneka kugira ngo kino kiganiro kibagereho neza fisi ku buhanga bw'ibyuma nakomeza gubwe neza ndetse no kuri kamera Olivier reka nawe tumushimire cyane Eugene ndagushimiye cyane Olivier nawe ndagushimiye kandi nkuko bigarutseho nabo twabanye kuva ku ntangiriro zacyo kugera dusoza dukurikiye tubashimira cyane n'abahamagaye tubashimira n'abanditse ubutumwa butandukanye babaza ibibazo nizera ko mwasubijwe mwanyuzwe kandi tubashimira tubabwira ko ikiganiro The True Service ari ku munsi w'ejo kuva isa 3 kugera isa 4 mukomeze munogerwe na gahunda za televiziyo Isango Star murakoze mu kiganiro Your Service Your Next Future tuganira ku mitangire ya serivisi yaba mu bigo byigenga amabanki ndetse n'uburezi ibi byose tubikesha indangagaciro z'umunyarwanda